none se gate mu byukuri waraburaye uretse kubesha amezi abiri mubaze narimo kubyivugira anga ngo yansobanura guko bimeze mana wamara amezi abiri utaryukaba nange nico nibaza nge nyine nacaga kurande ngagira uko nigenza kugira uko wigenza ariko mu rugo ntaguha ntango yahahaga ngeze hanyuma nkabaho gute none se wirwa gukaza stage jo nabaga inzu yovuye akiri warasaze ako nsana nsari biki nge ndimo ndaguhimbira uri muri amezi warumaza amezi angahe utagiha ntagiha none se guhaha no burayi biburira kikibazo nari mfite ukizi sibyo reka mbanze ngubwize ukuri gato sibyo njewe ubuzima bwanje bwananiye kubaho na gufite winza kurize wabaho utamfite wa ubwo nera rese muri iki gitondo cyangwa uvanga uta wanza nyo no gukora iki reka tuganire turashaka gufata umwanzuro ari cyo nshaka kugeraho hari impamvu uretse ka tubanze tuganire icyo wakora cyose waganira nje Eric si mukeneye abonye ndagukeneye Eri kamanze nkubaza kabaza kamatsiko. Ni iki ikintu gituma utsimbara kuri gatesi? Subiza. N'urukundo rwanjye rwa mbere. Ukunda gatesi? Ndamukunda cyane. Birenze kuri kubivuga. Cyane. Nuko abitekereza. Mwarabanaga ku buriri bumwe mukarara na mutaryamana. Of course. Uwo mutima wo kuheri. Ngizukuri tugana ku musozo uwo mutima wo kwe kugira ngo umukwa mubane ku buriri bumwe muryamane ku buriri bumwe ariko mutaryamane no kuvuga ngo regarder santouche icyo nababwira cyo nango Eric namuye mukiye nta n'ikintu gikomeye cyane nigeze nkora ni ibintu bibaho mu buzima n'undi wese byamubaho winza kuriza kuri ikirura cyambitse ururwe na ndamaze GASHUGI All right. Reka nangire ngusuze kandi nguhe ikaze. Shimire by'umwihariko wa majoro kandi subscribe kuri GASHUGI series kugira ngo filme nziza ikoze neza igikugeraho gatano kuri gatano. Iyi saha uyu munota navuga ngo noneho ntabwo bisanzwe. Ntabwo bisanzwe impamvu ngo ntabwo bisanzwe nuko bera iki. Nkuko mumbonaho nicaye hangaha background y'umuntu ayirebye ahita amenya ngo what's going on. Impamvu ni iyihe twasuye gatesi ubwo ni navuga ngo ni famiye gatesi impamvu ngo famiye gatesi so murabizi byinshi bitandukanye ntabwo ari guseka ahubwo ni umubabaro nagahinda gakomeye ntabwo nzashobora kubihera sinzi uburyo nabivuga muri rusange so iyo usuye umuntu rero ukagera mu rugo rwiwe waruzi ko ari umukobwa ugasanga noneho byafashe indi ntera uhita uvuga ati oh my god so muri uyu mwanya rero twagize amahirwe tumuzindukira mu gitondo tugiye kugana byinshi bitandukanye hari bidushaka kumusaba kiganira umva babwira nkuko tugiye kugifungura ya masaha tugiye kuganira umwanya utari muto ariko none utari mwinshi ko bibabaje birababaje cyo ngusaba wowe no kugira ngo ugendane natwe umenye ukuri imvano n'imvano yuko yakundanye na Eric bigitangira kugezana n'isaha no gutandukana kwabo yaradusezeye ngo ntabwo sikeneye kuzagaruka muri filime yacu ariko hari gishi tugeze turangiza iyi saha turagira ngo twumve uko bitekereza twumve uko abyumva ibitekerezo bimurimo muri rusange ndetse nibyo yibwira muri we ngo hayi kaze kugira ngo tugendane nkwibutsa ukanda subscribe kugira ngo ibiganiro byacu byinshi bitandukanye by'ubuzima bwabo umunsi ku wundi ndetse na filime gashugize aje kugeraho ku wa mbere no ku wa kane igi kugeraho gatanu kuri gatanu reka dutangire ikiganiro mwana wa makuru ni meza ko numva nta morale morale ndi nayo meze neza meze bon nta kibazo urakomeye cyane se subibona nashize imisi tutabonana kumva umeze neza nta kibazo meze neza nta kibazo amakuru ki mu rugo rushya bimeze bite amakuru ni meza urabona ko nta kibazo gihari eri we bimeze bite ntako bimeze baraburikize ni kibura naho urakizi ntabwo uri ibintu turi bujye kuganiraho ngo tujye mu mizi ko byatangiye urabizi nuko naho bigeze naho urahazi so wansabye ko tuza na hano tuze kureba nyine Aline ntabwo nari kubyanga
dore kaho yaciye adacurwango ushaje kuvuga iki eka tubyihorere eka tubyihorere taza kuza kuzana ibintu byinshi gusa iki kitugenza nyine ubwo ngubwo jambo nyamukuru ni wari buvuge gusa ngiye gukomeza ko ntako gati ko tugusanze hangase mutware yagiye he ndavuga umugabo nyirurugo yagiye mu kazi nangare ubu nta uri mu nzu nahari ariko se gatereka mubaza akabazo kamatsiko iyo uryamye ku giti cyawe ukaryama ugasinzira umva nta kibazo ubufite ikibazo se kiki ntacyo nta kibazo na kimwe mbafite ubu umva umeze neza nta kibazo nta n'ikintu utekereza muri wowe ese ubwo ni cyo utabona ko umeze neza nta kibazo meze neza dore narabyibushye meze kumana mana yaransubije ni ukuvuga ngo bakobwa wesha imana yaremye abakobwa abakobwa gatereka ntarinze kujya mu bintu byinshi ndashaka ko umbwira kuri kino kintu wenda n'abantu banabyumve wenda neza tunagane abantu bajye bamenya ukuri wabonye ko muri komite abantu barakwanze sinzi barabonye ko bakwanze buruburu uri henuye ugiyeho n'ubundi muzakomeza mushwane n'ubundi na Erika kwa mufataga n'ibyo byose none nayo uzamufata kuriya mbese abantu ntabwo ugeze byakira nabi ukimara kubona ziriya komite kwanze wabyakiriye gute nta kindi nari bukore nyine nabyakiye kuriya baranyanze ariko gusa buriyo utabana n'umuntu buri wese atekereza ibyo ashatse yuwabyumva uko abitekereje nuko abishatse ibyanjye na Eric tugiye kubijyamo cyane wasanga nyine ngiye nakusa rinini nari mfite ku buryo bavuga zera comment bate ntabwo bigeze biguhungabanya nango byabura nyine byarambabaje ariko nta kindi narenzaho inshuti zawe abavandimwe bawe ababyeyi bawe babifashe gute cyangwa se barabizi ntibabizi ubona barabyakiriye gute narabasobanuriye birabababaza ariko nta kindi kintu bari gukora n'ese ko nawe namaze guhitamo ntabwo ugitekereza ko ushobora kuzicuza nyuma yaho nango nakicuza kuko njya gufata uno mwanzuro nawufashe nta gusubira inyuma wufashe nta gusubira inyuma ni ukuvuga ngo nta kintu na kimwe n'iki n'iki Eric yakora ngo musubirane nta na kimwe ariko dusubiye inyuma wenda nk'abadukurikirana ntago babizi ubundi ku giti cyawe ubundi intandaro nyamukuru ubundi wowe ni iki kintu uvuga ngo cyatuma udasubiranye na Eric ni iki kintu ubundi mu by'ukuri mwapfuye utaza guca kurya guca ku ruhande mwaratandukanye mu nsi ufite ahubwa nawe afite ubuzima bayemo ni iki kintu nyamukuru cyatumye mutandukana ugafata icyemezo kimeze gutyo baba musubize kandi nawe ari hano wamubaza akabigusobanurira njyewe Eric yari amaze kunanira Eric yaratangiye kunca inyuma Eric yaratangiye guhinduka atangiye kuzana ibintu ntazi ni ibintu byinshi kandi ndakeka narabibabwiye ubushize ubwo mperutse hano ariko nuvuga guca inyuma ucana inyuma ntacyo wigeze utubwira burya kuki umuntu aguca inyuma se ubundi wewe ubwawe watubwiye ko Eric mutigeze muryama ntabwo twaryamanye niba yaragezeho atangiye kunanirwa agatangira kuzajya aca inyuma kubera yuko tutabikora kwihangana bimunaniye icyo nicyo cyancanze mubajije atangira kwishyira hejuru ndavuga rero ubwo bigeze angaha bigomba guhagarara si nguwo Eric reka tuganire mani witekereza ibintu byinshi ihangane wirirwa ihangane it's okay ihangane bwira ibyo bintu urabivugaho iki kandi tubwiza yukuri n'abadukuye tuzajya hari abantu bagiye bavuga ngo ni imitwe ngo ni filime serious n'imbi babwiza ukuri ndeba muri kamera mbabwize neza mbabwize neza kandi babwiza ukuri iyi nkuru ni impamo ijana ku ijana okay bayifate nk'ikinyoma cyangwa se nk'atari ukuri nta kibazo ntacyo bintwaye gusa ibintu Aline yankoreye bisa nkaho yabipanze igihe kirekire gute kuko nujya kureba ikiganiro cya mbere twakoze
yari afite fact ivuga ko namwicishije inzara. Bisubyo. Ibintu by'uburaya no kumuca inyuma ari kuzana nonaha. Sinzi ahantu biri kuba. Njyewe narabyutse nsanga umuntu yagiye. Ibyo. Ariko muri iyo minsi yago ntabwo twari tubanye neza. Kose telefone nawe urabyumva. So n'umushiri we ngo bari bamaranye imyaka ingahe. Ntabyo nari nzi kuko uribuka bwa mbere udusanga mu rugo iwanjye ho nabaga. Twaradukundanaga namwe mwarabibonye. Ntago kiriya gihe nabonaga Gatesi ari nka marayika wicaye imbere yanjye nk'umwana mutoya utafite icyazi kibi icyo ari cyo cyose usekera uwo ari we wese. So rero ibyo bintu arimo arambwira ngo byo kumuca inyuma ari kubihimbira hano akiri warasaze ako nsana nsari biki nge ndimo ndaguhimbira urimo uramenya wari umaze amezi angahe utagiha ntagiha none se guhaha n'uburayi bitandukanira bihurira k'ikibazo nari mfite ukizi sibyo reka mbanze nkubwize ukuri gato sibyo njyewe ubuzima bwanjye bwananiye kubaho ntagufite winsakurize wabaho utamfite wa ubwo yenera RSSM muri iki gitondo cyangwa uvanga utahe ndakubeshyera we ntabwo ari umaze iminsi utasa sita z'ijoro reka reka sinavuga atangiye kuzana yongera kuguteka imitwe yazanye uburaya urabizi nyine ubwo buraya nshinja wamfashe ryari wamfashe kangahe hanyuma se nta kazi wari ufite sesita z'ijoro wabaguvuye aho nabaga ndetse sinakubwiraga ntabwo nakubwira kukanyumva nabyizerane icyo gihe wanyerekaga ko wabyizerane ni ukubura uko ngira none se gati mu by'ukuri waraburaye uretse kubeshya amezi abiri mubaze ntarimo kubyivugira aha ngaha ngo yansobanura kuko bimeze mana wamara amezi abiri utarya ukabaho ntagira icyo nibaza njye nyine nacaga kurande nkagira uko nigenza ukagira uko wigenza ariko mu rugo ntaguhaha ntago yahahaga ngeze hanyuma nkabaho gute none se wirirwa gukaza sita z'ijoro nabaga inzu yavuye ntari wanzanye hano gukora iki reka tuganire turashaka gufata umwanzuro aricyo nshaka kugeraho hari impamvu uretse ko tubanze tuganire icyo wakora cyose waganira njye Eric si mukeneye ako nyinda gukeneye Eric kamanze nkubaza akabaza k'amatsiko ni ikihe kintu gituma utsimbara kuri Gatesi subiza ni urukundo rwanjye rwa mbere ukunda Gatesi ndamukunda cyane birenze kuri kubivuga cyane nuko abitekereza none se gate mwarakundanye ukunze ariko mu by'ukuri mutima wawe naramukunze cyane niki se igihe kinini ni ikihe kintu cyabaho inzara no guca inyuma kandi ntabihamya nta fact ufite ikari ifata umwanzuro kuvuga ngo ndamuretse gezaho icyo navuze cyo ni uko Eric tutagomba gusubirana ni iki se ahubwo nihe nahera umuntu nta kazi afite aragenda mu gitondo agatasa sita z'ijoro aba agavuye hehe ariko afite inzu bamusigiye nyirari mwabanagamo inzu se ni ibiki inzu ni amahoro ifitemo ibyo ni ibiki nimba dufite abantu badukurikiye abafana bacu bagomba kumenya n'ubuzima bwanyu mubayemo barabimbaza nkarya iminwa nkabakupa bikarangira hanyuma azavugishije ukuri ko ari uburaya bwawe mbese mu rugo urahebe wazajya ukabibabwira ok niba byarakunaniye none nge nzigire ngende njye no kukurega iwanyu nta kibazo uzagenda ubibabwira mbese amaherezo yanyu ni ayahe mbese basi muravugana kuri telefone mvugana iki nawe nangwe Eric mukeneye simushaka wabisubiramo nango mukeneye simushaka kandi nawe arabizi ah,
birandenze. Birandenze pe. None se ari yarite ku giti cyawe. Mwari mufite ubukwe right? Muri kuzabipanga n'ibyo byose. Iyi saha ndakubaza. Burya ngo ntakosa ari kamanze maze gatese. Ntakosa ritababarira. Ni ikihe kintu rike yakora? Abize neza ko umuntu yakoje wese bamubabarira ibintu n'ibyo ngibyo. Ni ikihe kintu Eric yakora ngo umubabarire? Ariko se ubundi wowe ubwawe urumwanshinja. Njye wigeze umfata rya. Ibintu arimo arakubwira ubundi abifitiye igihamya. Siko nkanze we. Ahubwo wenda abona ugiye gusara ugiye no kwiruka. Ariko ndamubwira. Ibintu urimo urankorera. Nutabyishyura. Dono. Imana yo mu ijuru izamanye. Cocakaho. Mbyishyura se mbyishyurira he? Mbwira rata. Mbwira. Ni ikihe kintu Eric yakora ngo umubabarire? Namubabarira, ntamubabarira. Icyo nakora cyose niyo namubabarira, sinshaka kongera kumubona imbere yanjye. Gukundana? Ntango bizongera kubaho. Urukundo nako. Urabona nzatu umugabo wa kabiri nge nasanze nkagaruka kuri Eric, ubwo se naba ndi mu biki? Urukundo mwakundanye imyaka ingahe yose? Myinshi mubana mu nzu musagira kabisi na gahiye. Urutesheje agaciro mu gihe gito yakingana urwara. Ntago watanye ubazi mu mwongere mukundane mwongere musubirane. Nango bishoboka. None sufi ubwo ni kiko ngo muri kumwe muzarambana. Nange no mufate nanye nange uransembuye nange nkore mu nganzo nange unansembuye. Nta kibazo na gusembura nta gusembura twarambana tutarambana namenya ko nagomba gusubirana na Eric. Cyaba cyose. Ntabwo wamuhimba bazi mu buzima bwawe ntabwo wamuhimba bazi. Nakubwiye ngo niyo ntamubabarira niyo namubabarira. Sinkeneye kongera kumubona imbere yanjye. Amenye ibye nanjye menye ibyanjye. Nuko gonda kandi zestaye. None se ikumubaze gato mu byukuri ku giti cyawe ni iki warutishije Eric umukunzi ufite umukunzi mushyashya? Ni iki wamubonye kidasanzwe kirenze icyo Eric yagukoreye? Ntacyo namubonye kirenze. Gusa Eric njyewe sinyimukeneye. Icyo namubonaho cyose ibyo nta nubwo bimureba ni ibyanjye nawe. Kuri kumbaza mwibwira akantu gatoya. Aravuga ngo yishwe n'inzara amezi abiri. Amafaranga uduhembe. Nta nzu nishyura. Ndabizi. Sinishyura umuriro, sinishyura amazi. Ndabizi. Sibyo? Amafaranga twishyura ubwo nayanjye nawe. Ubaye ku giti cye nayanjye. Nayanjye ku giti cyanjye. Yego. Ayo mafaranga ntabwo yatunga umuntu. Yamutunga ariko akeneye kuba mu buzima buhenze. Hari amafaranga ntabwo yabatunga. Ntabwo mvuze ko amafaranga mubona yabatunga rwose mu buryo bufatika bufatika. Nyine ubwo buryo budafatika se ni ubuhe? Wenda kurya mukambara biki na biki yabatunga pe ngeranyije yabatunga mwana shyira hamwe mu bwose byabatunga cyane. Uri kumva nge na namuha igitekerezo cyo gukora business tugashinga busheri. Yego uri kumva. So famiye zaratwumvaga zashoboraga no kudutera inkunga. Yego nayo majoro ambwira nararaga akenshi twabaga turi kumura bizi. Yego sibyo? Ntabwo ubwo buraya arimo arambwira, ari kubimbwira ubumana. Ntabyo yigeze ambwira turi kumwe mbwira itaha wankoshereje byimeze gutyo gutyo na gutyo nsaba imbabazi. Uri kumva? Ni nacyo kintu kirimo kiranera urujuru kiri kunera n'umujinya. Ubundi wanzaniye iki hano? Ko ariwe urimo uratuma n'ibintu byose n'uyu mubabaro wose nkugira. Ko ibintu byose biri bugaruke ku mutwe wawe. None si iyo bushe mwashaka gushinga iyo nkunga mwarayitangiye iyo nkunga murayibona? Tuyibona se ko yahise agenda? Namubaze se nguye? Gatesi. Hanyuma se nagiye wari umaze iminsi ngo bivuga bigeze bihagoreza ayo mafaranga. Subiza. Kuri umuntu mukuru uzi bya business. Business wayitekereza igahita ibyuka ikajya aho ngaho. Oya. Wari umaze iminsi ngahe ubivuga? Turagenda mu rugo ndakwereka impapuro. Sibyo? Oya ntabwo nimwe wenda kuzagenda n'igihe yonda unazitwereke reka tuganire. Ibyo akubwiye ko wari umaze igihe cyo bikora utabishyiraga mu bikorwa. Nese ko atambwiye ko bimubangamiye basi ngo tubyihutishe? Kutamubwira ati za gahunda zigeze hehe byibuze ngo muziwe. Wese si umuntu mukuru nabona? Aho twari turi. Sibyo? Vuga icyatuzanye nge nitahe. Wese ngo tuganire. Uri mukuru kuganira bivuze. Yewe ndashaka ko ugenda n'indi wagufasha. Aho noneho. Wivuga nabi ariko. Wivuga nabi.
Tuza wowe cyara hano wowe. Watuje uri mu biki? Watuje uri mu biki? Tuza. Watuje. Watuje. Kai nawe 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 ndoroshye. Sinoroshye se zobanzanye hano. Nawe ndoroshye. Nawe ndoroshye. Nawe ndoroshye. Nawe ndoroshye. Nanga shobotse. Ndese n'icyo atayemara kwereka. Watuje ubundi. Kai nawe banza umva we. None se gate. Ndasa ku ntego dushaka kugira ngo tugane no ku musozo. Njyewe muri projet kwanze kugaruka gukina, right? Wenda ibi bibazo byanyu n'imiryango bizanwa ku miryango iterana, ibunge tuzaba tuhari, imiryango ibunge ariko entre etat n'abashuti banjye bo muri projet bashaka kuzaza kugusura uri kumwe n'umugabo cyangwa ryari ntabwo tubizi, akubwira ko tuba tubishyize ku ruhande. Utekereza iki kuri filime Gashugi? Mwanzuro nafashe nge sinshobora kugaruka muri Gashugi. Eric unge morire nawe kuri stere. Icyo cyo naragisinye Gashugi ndayisezerera aho kujya muri Eric kuri tere ndavamo ngende. Ni ukuvuga ngo ntabwo waza gukina kubera ko Eric muri kuri tere. Nango nchobora. Niba ushaka ko ngaruka muri Gashugi ufate sheri wanje aba ari we nzajya nza nyinane nawe. Ngonde? Sheri wanje. Sheri wawe uhe? Umugabo wanje tubanane. Hey! Aba ari mu kinana. Nubanga ngo ureskiri buti muri mu kinana ubundi wapi? Ariko aramutsaje ubwo Eric nta kibazo mwaje muhabura kuri tele. Nta kibazo. Ntabwo byashoboka. Ariko se. Ngo nyumvira. Ntabwo byashoboka. Ibyo bitashoboka. Ibyo bitashoboka. Ubwo nyine nibazanye nzahita nigenda. Ariko se wagiye utunda ariko wagiye umbabarira. Wagiye umbabarira ubundi uri mu biki. Wagiye umbabarira. Baraguhemba. Ndakubaza baraguhemba. Ntabwo wamenye ko se wagura umutima. Baragutunze se. Nize wagura umutima. Ndi wuguze se. Ntabwo. Nimba umuntu akwanze mvira mu rugo simvira mu Rwanda. Ikitabuze mu toki inama koma. Arakwanze. Rekana nawe nimba mwaratandukanye dukomeze akazi. Ibyo tubyihorera turashobora ku musozo. Nukuvuga ngo uwo mugabo atabonetse amina atabonetse muri projet ya filime urasezera. Ndasezera nuko ngo gahunda zimeze. Nanjye ryo nshaka gusaba rero nk'inshuti umuvandimwe twarabanye gateze ukwakoze casting urabizi tukatangira na projet ugakina tukaba nk'inshuti kubera umubyeyi ukambera umwana tugira birenga ibyo ngibyo tuba abavandimwe tuba inshuti nkakugira inama mu kazi kawe ka buri munsi burimo n'ibyo burimo ngira ngo nawe urabizi ntubizi se. Isa hanye ngiye gusaba service. Sibyo? Ngiye kubigusaba kandi nushaka wenda ntabwo ngiye kuvuga ngo icyo ushaka nkora wenda ndagikora ariko ngiye ngiye gusaba nk'umuntu mukuru. Ndakwinginze kandi ngusabe. Birashoboka ko wamfasha ukamba hafi ukanyumva ukactinga byibuze se nimwe cyangwa ebyiri uva muri projet Burundi. Ukikomereza ugende rwawe. Nta kibazo. Urabinyemereye? Ndabikwemereye. Urabinyemereye. Kuri hazo gakina scene ebyiri ni zimu episode 22 na 8 na kangahe mama ntabwo ndibuka neza. Ukigendera. Nta kibazo. Ubwo bigiye kumpereza task nari naranditse season ya gatatu yose karangira ko mu tuno imwe gahita irangiriraho gatanya season ya kane namaje kwandika season ya kane geze uri episode ya 15 warurimo bwiranza guturuka mpera inyuma mbihindure. Cyangwa se ubwo nabona nta kundi byakunda ubwo nyine nkabahuza n'umusheri wawe ariko biragoye. Biragoye rwose pe. Ubwo nyemere ko uzaza gukina izo scene ebyiri ni scene uzakina. Uva mu rugo ujya hano gufata ibintu ku muhanda ukongera ukanagaruka mu rugo. Ubundi ukisohokera ukigendera. Nta kibazo. Ubundi umuntu agukundaga muri projet n'ibiki byose ukigendera. Nicyo wabwira abakunzi bawe bagukundaga muri filime ukabutuzongera kwigaragaramo. Icyo nabwira cyo nuko bihangane nyine kuko gukomeza nyina ndi kumwe na Eric byo ntango byashoboka kandi nawe urabyumva ako nta mpamvu imbaga yari ifatika kugira ngo mbone mutandukanye. Ibyo tubyihorere nge umwanzuro n'ungo nafashe. Ubwo no kuvuga ngo urabwira abakunze ko tuzongera kugaruka muri filime se kuyiye mpamvu ku mpamvu yanjye na Eric. Nuvuga ngo urasezeye ntabwo uzagaruka. Ndasezeye.
Ese ubwo uwizeye gute kangahe kwijana kuko uwo muri kumwe batazaguhimukira cyangwa utazamuhimukira? Name mukira nta kibazo nanjye nzabyihanganira. Aho ushaka kubugira amahane. Ugatushaka kubugira amahane. Ubona ukuntu uvugira ku mutsi w'iryinyo. Ubona uvugira ku mutsi w'iryinyo. Rega ndababaye. Ubabajwe n'iki? Oh, you're so good. Barabizi. Sure. Eriko. Ibi bintu byose byabaye gusugira isomo. Ntabwo nzongera gukunda. Niyo mukobwa rukunze bwa mbere wenyine cyane. Ntabwo nzongera gukunda bibaho. Nagusongera gukunda. Yeah. Sinzi uko bizagenda. Ariko ikindi wenda arabana wibazaga se kuki mwicara hanze ntimugiye mu nzu. Impamvu twicara hanze nitugiye mu nzu umunsi ku munsi yo tuje ahangaha. Nta yindi impamvu nuko nta matara tuba dufite kandi uruva mu nzu urumuri wari rukeya ntago umuntu yabona umuntu neza byibuze ngo ubona hasa nabi. Ariko ni next time nitwa twagendanya amatara tukaba tuyafite twacana mu nzu y'abandi tukaba twabereka no mu nzu kwa meza ariko nta kibazo na kimwe gihari mu nzu. So by'umwihariko rero navuga ngo ni urugo wenda rudasaba amazi nta kibazo inzu namwe mwarayibonye ariko burya ngo inzu ni icyo yiririyemo ariko nimba aragize amahirwe wenda akabona umugabo umuhaza mu buryo wenda sinzi nimba ari ubw'umubiri cyangwa se mu buryo nanone bw'ibiribwa cyangwa se iki no mu rukundo nimba avuga ko yari katari umuhereza nk'uko yabishakaga ni amahire kuri wiwe kandi ubwo uyu muntu mubanye ukabona atagushaka muri rusange urigendera ngo mviramo rwose mvira mu Rwanda kandi mwicabuze mu toki ni amakoma muri rusange rero iyo umuntu akundanye n'umuntu biremera umunsi umwe bikanga nk'uko umuntu nyine avuka agapfa umuntu avuka arira agakura yifuza agasazaganya niko ubuzima bubayeho ubuzima ni nk'inzoka iri mu murizo ubuzima ni ubuzima buratangaje ntabwo wari uzi ko ibintu byose bishobora kuba twakoranye ibiganiro byinshi bitandukanye ikiganiro cya mbere mwarakibonye cya kabiri murakibona n'icya gatatu murakibonye GATESI afashe umwanzuro ariko atazongera kugaruka muri proje ya Gashugi ko atazongera gukina gereka Eric igihe atazaba yirimo cyangwa se yakina akazagarukana n'umukunzi we byose ubwo ntabwo tubizi turacyategereje turebe niba ibintu byose bizashoboka nimba either umukunzi we kuzagarukamo cyangwa se tuzazamo kugira ngo byibuze proje yacu yo kwangama gusa GATESI namukundaga twabanye neza yari umwana mwiza arashoboye azi gukina no mu buzima busanzwe ubona ko azi kubana ariko iyo bigeze ku kintu cy'urukundo ntabwo babyumva kimwe ahangaha impamvu ngo ntashaka no kubyiterana cyangwa se ngo mwinjiremo cyane burya abantu bakunda niba bazi ukuri kwabo hari ibyo bashobora guhisha Eric tujya ku ruhande Eric yansabye yuko next time tuzicara akambwira buri kimwe cyose ku kintu kimeze akantondorera ariko iyo ageze imbere y'uyu mukobwa ntashobora kukivuga n'uyu yaba ari imbere y'uyu nguyu ntashobora kukivuga ukibaza why ukibaza what's going on ukabyibazaho ariko sinzi ujye utekereza kuri avenir yawe ubu utekereza kuri avenir imeze gute izabaye nziza ushingiye ku kintu ibyo byose ni njye bizaturuka kugira ngo ibe nziza niba bizaturuka kugira ngo ibe nziza hanyuma se umukunzi wawe mubanye neza mu mahoro nta kibazo ariko ngarutse imbere wigeze kumbwira ngo Eric mwarakundanye mukajya mubana mu nzu muvuga ngo iyo kizagera wenda dushinga umuryango cyangwa se turyamane ariko twarabyeretse ababyeyi twarabanye mwabanye ngo ku iyo myaka yose mutararyamana umurara ku buriri bumwe yego wabirahira nabirahira si nguwo se nawe nabyivugire eh niko ko byagenze yego nibyo niko byagenze mwarabanaga ku buriri bumwe mukarara na mutaryamana of course uwo mutima wo kuheri mbwiza ukuri tugana ku musozo uwo mutima wo kugira ngo umukobwa mubane ku buriri bumwe muryamane ku buriri bumwe ariko mutaryamane no kuvuga ngo regarder sans touche na usobanura mbifitiye mana nari mwarabyumvikanye ariko nta n'andi magambo mfite yo kuvuga yego nari mwarabyumvikanye yego
ni byanyu mwari mwarabyumvikanye nta kibazo nta kibazo kigeze guhungabanyaho nta kibazo nta nakimwe kuki se kuki uvuga ngo yagucaga inyuma kandi mwari mwarabyumvikanye nyine kwihangana bishobora kuba byaragezeho bikamunanira agatangira kugenda aca hirya no hino nabe nabashe kuba yabinsobanurira ngo tugire uburyo kitwabihinduramo yigeze gukubita oya nawe yigeze gukubita yigeze gucira mu maso yigeze gutuka yambwiye nabi kenshi muri iyo minsi nyine yanyuma yaratangiye kujya mbwira nabi nyine ubona ko yahindutse mu rukundo ubwo se uyu utekereje watekereza wenda ku giti cyawe ukabona nk'impamvu ari nk'iyihe Nese wowe nubyumva ntabwo mbyumva dusobanuye yumva ko impamvu ari nk'iyi nanjye nyine impamvu ni incanga impamvu yaratangiye kujya mbwira nabi atama saa sita y'ijoro ubwo se nabwirwa n'iki ko atabagavuye muri abo bagore bamaze kumushyiramo ibindi bintu ntazi uwo muri kumwe ubu ngubu wakwibaza nawe nuko nawe nuko bimeze kuhigima surabizi kuhigima agiye tuvugisha ukuri ntago yaba ariyo mpamvu se wenda Eric wavuga gato ya byose umunyarwanda ashimwe ari umunyarwanda ngo nyumvira none amagambo muzanye na umugabanje turi kumwe nawe ntago turyamana hanyuma se mukundana muri rukundo kandi mubana mu nzu kuki utabiwanyu nayo kabiwa kuba tubana se ibyo ni ibyacu twafashe dukumva yuko tugomba kubana nuko nabanaga na Eric hanyuma se ariko twabanaga n'ibiki ko tutaryamanaga ntabwo twakwibaza ko se ari ya myaka yose mwakundanye na Eric ariko uri kumureka umubeshya beshya nango namubeshyaga nuwo tubana nuko nguko bimeze ko yuti ihangane se Eric ibyo byose n'ibiki byose n'ibyo byagerageza mwaciye muvuga ati wenda sheri wanjye mugabo mwiza reka ncanga nshakishe nawe dushakishe byibuze dukomeze tubane umunsi w'ubirizo umunsi nabimubwiye inshuro nyinshi atakinyumva Eric uwo mugabo se muzaramba namutaryamana igiye kizagera bibi. Iyo kizagera bibi. Kingana nka guturwa. Ibyo ni ibyacu. Ni byanyu. Kimwe nuko n'injoro byaba cyangwa n'ejo bikaba. Cyane. Ariko iri gihe cyose mwabanye ntibibaye. Ese undi banye n'umuntu w'ucyo nk'uko nta kintu kiba akaguca inyuma wababara? Nababara. Ubabazwa ni iki? Kuki se abarenze ku byo twavuganye? Yarangiza akajya kunca inyuma kandi njye mba nabyihanganiye simbe najya kumuca inyuma yabarenze ku isezerano mwashyize yabarenze ku isezerano nk'uko uyu nguyu nawe yabirenzeho atangiye kujya ashaka yuko tudashyira hamwe ngo dupange ibintu byose nk'uko byari bimeze agatangira gufata imyanzuro ya wenyine nango nari kubyihanganira nango bishoboka rwose izina ry'Imana mvuge nsarare se dore nguya kwice mbere bimwibarize none se mu byukuri Eric uramwanga kuko nsigaye mbana n'umugabo wanjye nango nakishyira umutwaro wo kugenda ngo mwange mwishyiremo nango mwanya nawe ubona sinyimukunda ariko sina namwanga araho nyine bisanzwe ese ni bicyo narakundiye Eric ibyo ni byanjye nawe ahubwo icyo nakwisabira uba ifite cano wayitugurisha njye na shiro wanjye twari twishyiraho ibintu byacu iki abafana bacu bakazajya badusanga kuri iyo cano yacu ugize ngo iki niba ufite cano wabugurisha yitwihere njye na shiri tujye twishyiriraho ibikorwa byacu turi mu rukundo nyine no kuvuga ngo umukeneye no kujya ngo mwishyiramo ibintu byanyu muri mu rukundo cyane muniyo mushaka ndabikwemere nzayi gushakira nta kibazo aho urakoze ubu nuvuga ngo wafashe umushinga wanyu kujya mushyiraho ibintu byanyu by'inkundo hagati yawe nawe ibyo mwiberamo mu isi yanyu ya mwenyine mu gihe yaruhutse atagiye ku kazi tukajya twifatira utuvideo nyine turi aho tukipostingira dusoza tubwire ikintu kiri ku mutima wawe ikiri ku mutima wanjye ni uko ibi turi kuvuga aha ngaha
abantu nibagafata uruhande rumwe ngari rwo babugamiraho kuko iyo utabana n'undi muntu ntango wa nyine ubona iby'inyuma ibiri imbere ntango wabimenya ibyanjye n'Eric nitwe tubizimo cyane abantu kumva yuko ni ngo nababaje Eric ndi umugome oya imande zombi baba bagomba kuzirebaho bakareka kubogamira ku ruhande rumwe icyo nababwira cyo nango Eric namuhemukiye nta n'ikintu gikomeye cyane nigeze nkora ni ibintu bibaho mu buzima n'undi wese byamuba winza kuriza kuri ikirura cyambitse uru rwina ndamaze wakabona kameze gutyo yagiye mu muzima mani kangu bwiza uko uze kunukira hanga ndakwiyama so urabona nagutuka ngutuka hiki iri tubwire kinyige ku mutima dusoza kintu kiri ku mutima wanjye se nakababara gusa nakababara n'agahinda n'amarira wenda kurira imbere y'abantu ntago njya mbishobora sibyo ariko buriya amafoto ari mu cyumba cyanjye n'inkuta zigize icyumba cyanjye nizo zakubwira agahinda n'amarira ngira iyo ndyamye muri icyo cyumba so ikintu kiri ku mutima wanjye rero ndumva nta magambo menshi mfite yo kuvuga ya kandi nisabira akantu yego ntuzangarure muri uru rugo amfashije yabikora ubundi twaje ndi kubikubwira kumubwira icyatumye rero nkuzana impamvu yatumye nkuzana nagira ngo mu biganiro ndibuze kugirana na Gatesi by'umwihariko n'ibitekerezo aribuze gutanga ugira icyo ubivugaho kugira ngo byibuze mutandukane neza mu mahoro sibyo ariko ngira ngo urabyumvise ngira ngo ibyo yavuze byose wabyumvise ibitekerezo yatanze byose uko yagiye abivuga imyanzuro byose yagiye avuga ngira ngo wayumvise ibyo rero muri rusange nk'umuntu niba avuze ibitekerezo byose akabitanga gutyo nk'umuntu cyangwa akavuga gutyo nk'utyo ibintu nk'ibyo ngibyo nk'umuntu hari icyo bikwereka yego ndizera kukuyemo isomo ya isomo ryo ntabwo ryabura iragumara rya rindi mbonye isomo mu rukundo ndababaye wenda nonaha hari ikintu gikunda kumbwira buri gihe ntuzafata umwanzuro uhubutse cyangwa se ubabaye navuze sinzongera gukunda koze ndababaye habaye hari impapuro ngomba gusinyaho koko ko ibyo bintu mvuze ko ntazabikora ntago nabikora kuko ndi kubivugishwa n'iki n'umujinya n'umubabaro so ikindi umutima wanjye ntago izina Mutoni wa Sarine riramvamo sibyo nabonye n'abantu baravuze ati ubundi yitwa Gatesi mu buzima busanzwe kuko mwakoresheje Gatesi so ni amazina twamenyereye guhamagarana kubera filime so nimba yitwa Mutoni Aline nyine ni Mutoni Aline niwe mukobwa nzi niwe mukobwa umutima wanjye uzi so ndababaye ndabigumana wenda igihe kizagera bishire uranganiriza kenshi urangira inama so bizagenda biza kandi n'abafana banjye n'abantu bamumurije bambaye hafi ndabashimiye cyane ndumva ari ibyo ndizera ko ikiganiro tugiriye ahangaha wabonye imisomo wabibonye niyo mpamvu nakuzanye aho kugira ngo wenda yumve ko wenda hari icyo yahindura mu bitekerezo bye mu myumvire ariko kugira ngo nawe wabyiyumvire ya nabyumvise ariko nashaka kuzana ikiganiro tukamenya amakuru y'ukuntu urwanya uburyo bwatangiye uzakima ndahari kabisa uzakima gati ni ijambo rimwe dusoza Eric ntazagaruke hano ntango mukeneye niryo jambo ryawe wavuga iryo rya nyuma ariko umutima cyane ndashaka kuzashaka mugabo wawe twaganira wenyine mutari kumwe uramushaka yikize nyine twaganira tu
Ahindi jambo arenzaho kubyo atubwiye. Mwakoze. Aha, ihatari. Shuti bavandimwe mwari mudukurikiye ngira mwese mwabibonye. Ntaho tubakinze. Ntabyo dufite twagomba kubahiriza tutabahaye. Ibyo mwabonye ni ibyo ngibyo. Muri inshuti, muri abavandimwe nimwe dukorera. Ibyo dukora byose tubikorera mwebwe. Hakabari nayo mpamvu rero umunsi ku munsi cyangwa se aya masaha twifuza ku giti cyacu. Ibyo tuba ibitubabwira bibarukuri kandi mugomba no kubyumva. Ntabwo mwakumva nge igikomere mfite kubera projet ya filme ya Gashugi yahagaze kubera abantu kubera inkuru nta gikina. Ibyo muzabona bibona muri episode zirasohoka 24 ntarimo 25 ntarimo 23 niyo nabwo ntarimo izasohoka kuwa kane musibejo na trailer ibuze gusohoka sinzi uburyo navuga. Impamvu nkoresha iyo terame ngo nayo ntarimo ikiganiro tukigize ku itariki uyu munsi ku itariki zingahe umunani si umunani tuzakibagezaho ku wa gatandatu ariko wa gatandatu mu kirebe episode izaba yasohotse ku wa kane nta urimo n'izizaza nta urimo ariko kwa twemereye ko azakina izo scene ebyiri akavamo turabyemeye tugomba kubikora nyuma y'ibindi byose nitwica tukareba tugasanga ko byashoboka ko yagarukamo wende twari uburyo tuzanegosiye nk'uko byadusabye tubirebe ariko kugeza isaha GATESI yaduseze ntabwo kiri umukinnyi wo muri projet ya Gashugi series. Gate warakoze nawe warakoze uzakugira ibihe byiza aho uzajya hose nkwifurije ishya n'ihirwe ubuzima bwawe buzatera imbere bizagenda neza muri rusange nyagasana azaguha umugisha mu buryo bwose bushoboka uzahahira iburyo uzahahira ibumoso uzahahuronke muri rusange nkwifurije iterambere nawe warakoze gusa kandi umufaransa yaravuze ngo mieux vaut prévenir que guérir. To prevent is better than cure. Kwirinda biruta kwivuza. Kukantu uzakagenderewe. Mu byukuri rero naha dusoreje ikiganiro cyacu. Hari abantu batubwiye ngo mwiyemo tugezeho amateka yabo. Ariko nako ni agasuzuguro kuba turi mu kiganiro ukaba utabaguruka ukaburagiye. Ntari byo. Genda nyine ndabyumva. Agasuzuguro. Sorry. Anyway. Ibyo nari mvuga ngo mwatubaye hafi turabyishimira tubyitwa hano we nibwo nari nageze ndi kuvuga ntacyo ariko Imana yemuje ikomeze ibarinde muri rusange muri abantu beza muri inshuti nziza mwatubaye hafi mukande subscribe mukomeze gukurikira ibyacu ibiganiro ibyo dukora byose mutube hafi muri inshuti nziza turabashyigikiye kandi turabakunda mujye mutube hafi mu bitekerezo byanyu hari abatubaje n'icyo nari ngezeho nari nibutse ngo mujye mutugezaho ubuzima bw'abantu bantu uko bameze tuzagera tubibagezaho hari abazabasura twakoranaga mu kazi uzabakira na kibazo all right reka nta kibazo nagiranye nabo all right reka mbashimire cyane ibiganiro byacu na filime gashugi isoka kuwa kane no kuwa mbere ariko tushaka kwibaha buri munsi ibyo turi gutekereza nahagaruka bye bye gashugi aya marira biraha nagahinda wa wow.